bonjour bonapremidi sdfdvtsper kivuzasav sama sa wuzetej, sabre, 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 after, fulmea, tr bie urabona ko ibintu bimeze feyeendigutwenga wumva ko ibintu bimeze neza cyane ngiye kuganira nbamwebamwe mu banyamakuru bakomeye badanje hano mu rwanda niabanyamakuru b'imikino bakomeye cyane aho tujye kuganira ku byerekeye kipe ya ndetse na shampiyon y'urwanda ukii kugendai ya ukuntu bimeze kugirano twumve byinshi kuri bo batubwire mbega icyerekezo cyangwae iyi shampiyoni rizagira ahe ikipera rero siporo iri kugana hehe na cyane ko iri kuvugwamo ibintu byinshi bitandukanye turagana rero na Mutangazaje ndetse na faustin yesi ngangukore ko tugiye kugana rero na faustin z'ubundi hagati kugira ngo bimere neza kugira ngo kandi hagati kugenda neza turi kumwe na faustin ndetse na mutanga zacu aho tugiye kuganira byinshi ariko na none bityo faustin arimo yirutse ngo ngo ni byinshi kandi ni utuntu duke gusa tugiye twiganirira faustin turagaruka ku kipe ya ikipe ya umuyobozi perezida w'ikipe ya kiyosiporo yavuze ati ngiyewe ndarwaye ariko nubwo ndwaye ndasezeye ariko nanone amasezerano yiwe cyangwa se manda ye ikaba yaburaga igihe gito kugira ngo irangire kuri wowe ushobora wenda warabisobanuye ahandi hantu ariko ndashaka kumva ku ruhande rwawe gusezera k'umuyobozi w'ikipe ya heya siporo wabyakiriye gute murakoze cyane kirisita na iyeyi emu gusezera kwa jean fideyi bifata ahanini kuri ku mpamvu yaduhaye niyo ngiyo imanza akubaha yari arwaye ariko nanone muri uko kurwara ni site wa rero imeze neza kipe yariri ahantu habi mu buryo bwa rezita mu buryo bwa finanse amadeni kipe yasigaranye hari ubu donkwari calenje yari afite mu ikipe nk'umuntu waje atametiriza cyane umupira araza ageza gushyira ku murongo adiminisitirasiyo y'ikipe ntabwo atesha agaciro ibyo ikipe yagezeho yaba ibyo bya kuvuga ukuvuga dizi ofisi kuvuga ngo ''kipu yatwayemo igikombe cy'amahoro gushyira ku murongo byibuze iby'imishahara muri icyo gihe kiwe muri'' barundi babivuga neza ngo ''mu kiringo cye'' ntabwo twumvise cyane rero siporo y'abakinnyi bigaragambije abanze gukora tize kubera ko batahembwe harimo ibiri pozitifu byo kumushima ariko harimo n'ibitari pozitifu kuko yaje mu ikipe ifite ibibazo ubwayo ifite ibibazo by'abantu bayo batari hamwe yabariyo batari hamwe kuri iyo objekitifu iyo mbere yari afite ko ari ugushyira hamwe aba navuga ko ntabwo nabyo yigeze abigeraho ntabwo yabigezeho kubera ko wenda impamvu za bamwe bamwe wenda batumvaga kugaruka arimo abandi nabo bashakaga kuza mu gihe abo bajemo baba abayobozi bakera bakavuga ngo twaze akantu akagihari harimo ibibazo rero navuga ngo yahuye na carenje ariko byewe igenda mushima nk'umuntu utaramitirizaga cyane futuboro akaza agakora ibyo bintu si siyo nshuro ya mbere reyonsiporo ibayeho idatwara igikombe kuri iyo myaka itanu ko byanabayeho hagati ya bibiri na gatanu kugera bibiri na cumi na kane reyonsiporo nta gikombe yatwaraga yego si byiza si ibyo washima ngo izahore repeta ibyo bintu ariko byibuza kuba yaragerageje icyo kintu reyonsiporo nyine hari ibyo yagerageje gushyira ku murongo hari ibyamunaniye njyewe mvuga ngo cyari gake cyo kugenda hakaza n'abandi gukora reyonsiporo ikwiye ibyiza biruta ibyo jean fide yayihaye ariko nawe hari ibyiza yakoze byo gushimwa ariko cyari icyo gihe nubwo yarwaye nanamwihanganisha ariko cyari igihe cyiza isi de rayiti tayime foru heme tu rivu de ofisi cyangwa se kuva mu nshingano yari arimo nawe akaruhuka hari abantu bamutukaga rimwe na rimwe kandi nawe yakoze ibishoboka byose kugira ngo insinzi bihumagamake rero navuga ngo kuri jean fide iti de rayiti tayime nicyo gihe cye cyari cyiza kugenda ariko wenda nuko yagiye arwaye mwihanganisha arwara ubukira ariko byari bikwiye kurundi ruhande ndi kumwe na mutangazaje ndagaruka n'ubundi kuri ikipe ya hiyon siporo mu minsi ishize bamwe mu bayobozi bagiye bayobora ikipe ya hiyon siporo bamwe mu bakunzi b'ikipe ya hiyon siporo baba bakoze nk'icyo twavuga nk'akanama bagerageza kwegera ikipe niyo makuru ari hanze avuga ko no kugira ngo ikipe ya hiyon siporo yakire gasogi aribo babigizemo uruhare kugira ngo ikipe isoke neza mwabonye ko babahinduriye n'imodoka bakaza mu yindi modoka itari isanzwe bazamo bavuga ko ari imbaraga nyine bashyize kugira ngo ikipe yongere yegerane ariko nanone umwe mu bayobozi b'ikipe abayoboye rero siporo sa dati siko abibona ngira ngo amagambo yatangaje mwagiye uyumva avuga ko atashobora kwegerana na bariya bantu cyangwa se adashobora gusubiramo hariya mu gihe we abona ko bitari ngombwa ko basubiramo ku ruhande rwanyu amagambo sa yatangaje mbega byari bikwiye sadati yakoresha amagambo akomeye atari ayo mu sipotife nk'umuntu ushaka kubaka siporo gufata abantu kabageranya n'abakono mu gihe tuzi icyari cyigisha inyuma y'abakono cyangwa icyagaragayemo n'uburyo politiko mabi byakiriye ntabwo byari amagambo yo gukoresha nko mu sipotife bigaragara we yabikoresheje mu rwego rw'ihumura kuri bagenzi be kuko mbere y'uko jean fidele aza cyangwa se na aragibi mu bibazo bya leon sports na minisiteri yenda kwandikira umukuru w'igihugu ku giti cye jean Fide yagiranye amakimbirane n'abantu babungabunga

bakabongera bagasura umuyobozi wa riyo siporo zadati yabaye nejejwe ubu rero mu kuba ari mu gukoresha amagambo akomeye ni ya makimbirane ashaka kwereka leta ko ya makimbirane agihari afitanye ibibazo na ba bandi kandi nanone none wese iwe wenyine afite n'igurupe nini nawe itaza kuba iri wenyine eee ko zadati hari icyo akwiriye kuba yajya imbere y'aba abagabo nkuko nawe mbere yuko bajya mu nama yabo baramuhamagaye aravuga ati ntiyage muri izo nama za garagisi garagisi urayibuka inama yo kumweguza yababereye ubwo rero ni ukubereka ko ashatatakereka ashaka kwereka leta ko amakimbirane ahari muri rgb amakimbirane atacitse muri siporo nubwo ari bari basabye jean fide nkuko fosita bikubwiye jean fide afite inshingano enye zikurikira yari afite inshingano zo kungabariyo ntacyo yageze wenda jean fide nuko arwaye wenda twakabaye tumusubira imbere nawe tukamubaza kubera ibi bitagezweho ibyo ntabwo byagezweho jean

nibaramuka rwose bashyira ahantu hamwe leta ikaba bemerana ikabahabwa ariko uko yari nabwo yarabi yarabiye abashyize ku ruhande ibyo bizabyara neza ariko na sadati mu ruhande rwanjye mugira inama saadati rero reka kwizirika ku bintu bitakiri byawe si ibyo ibi niba bibaye muri iyo myaka itanu urwana nabyo ukaba ubyiga nawe kutasubira ngo ugende ubiyobore urumva inama ya mbere igirwa sadati ngende ushinge iyawe kipe urwane na riyo siporo ujye ubereka ko nawe wari ufite ingufu ibitekerezo wari ufite ugende ubishinge mu kipe yawe abaguzi baba bagukurikira kuko ari wenyine E belsko nimubutaliyani yashinzwe munza urumva abonye ko milase byanze witwa vipers yari mufana wa express yashinziye urumva arirunga hag mudaheranwa yariumureyo aiarimuri gorwaahire yashinziye rero muri re ya, ya byo ngibyo juvenali nawe no, yashinze daxeye yanga amakimbirane amakimbirane ukomeza kuyazana mu bice bya leon siporo bishobora kuzakugiraho ingaruka mbi mu buzima bwawe si ibyo no kubona kugira inzika y'ikintu kitari ubu sipotifu ngo ubu sipotifu nagahambira ku kintu kitariki arakireka turajya gato faustin tuba tuvuye kuri leon siporo gato tugarukwe ku kipe ya apel ivuye muri mu misiri muri champions ligue ikipe ya apel witwa tayifangira ngo ngomboramuzi arangiza gutya aratangaje ati ariko iyo ubanza kumubaza mutanga azajya ntakibazo reka ni ayo arangiza ati ikipe ya aperi ni ijambo rimwe ryonyine ryonyine rizakugaruka ari ikipe ya aperi iyobowe n'abanyamakuru kandi nawe uri umunyamakuru wa siporo ibyo bintu yatangaje ni byo ku ruhande rumwe navuga ko abanyamakuru hari abatanga ibitekerezo muri apera ariko si bo bayiyoboye apr nk'ikipe igira ubuyobozi bwo hejuru bw'ingabo z'igihugu ubwo ni mucyo nakwita nka bodiya ifite jenero abajenera abagabo b’ibirokoroko bakomeye bayobora ikipe ya apen na bashyiraho ubuyobozi bwa apen ubuyobozi bwa apen buyobowe na ritari kano eshari karasira ni we ubuyobozi bwa apen bwizeye ariko nawe afite abantu akorana nabo b'abanyamakuru ariko si ntabwo gihe mbihe inyito ko aribo bayoboye aperi ntabwo ndiwe rwose kuri ubu ngubu n'umunyamakuru wawe ntabwo niba gushinjwa kuri ubu ngubu n'umunyamakuru wawe ntabwo niba ntabwo iyobowe n’abo banyamakuru ubu ngubu n'umunyamakuru badafite ahubwo bayitangamo ibitekerezo wenda icyo mbona ushobora kwi nanjye ngiye gushinjwa kuri ubu ngubu n'umunyamakuru wawe ntabwo niba gushinjwa kuri ubu ngubu n'umunyamakuru wawe ibyo ni fo ihari fo nta nubwo bikwiye kubaho ntabwo umunyamakuru akwiye kugira uruhare muri rokitoma y'ikipe mu mibereho y'ikipe nubwo wavuga ngo Jenny jene na yo siporo ariko nta hantu ndatanga atanga igitekerezo mbwirwarire ngo gura umukinnyi gutya ariko bashobora kuza bakakubaza fosite aturiye umukinnyi runaka hari ikintu muziho noneho ugasanga uriya mukinnyi bakubajije uwo usanzwe umuzi ko ari n'umukinnyi mwiza muri icyo gihe ntabwo wababwira aturiye umukinnyi w'isabune icyo gihe nenga umuyobozi w'ikipe si uwo munyamakuru hari sikili izindi ziri dipu mfite mu mupira wenda byo kuvuga ngo sinatoje sibyo ntabwo nakoze sikawutinga si ndi umusikawuti ntabwo nzi ngo aperi niba igiye gutandukana na mborenga kugira ngo kagege abe ariwe ukina ntabwo wenda uwo munyamakuru ushobora no gusanga atararebye maci nyinshi za marini atazi kagege deveropuma yiwe cyangwa se n'umukinnyi w'umunyamahanga umubaza njyewe rero si mbureyeminga umunyamakuru mbureyeminga umuyobozi w'ikipe niba cya mani wa pe ariko abigenza cyangwa nuwariya siporo cyangwa wenda kipe ujya gushaka umunyamakuru amugisha inama ndamubureyeminga pe umunyamakuru ashobora kuba ari umuhanga mu bya ari umu ajenti ushobora kubikora byombi ariko se abo bakorana barikarifiye muri ibyo bintu babifitiye ibyangombwa ntabwo rero umunyamakuru nge mushyiraho ikosa nange hagize umuyobozi wo muri murireyi uza kumaza ibyo bintu niwe njyewe natera ibuye navuga ni uragisha inama umunyamakuru ikipe yakubatse inzego uko tubizi ko simba yicara ikajya muri aperi igafata umuntu nka regisi ikagenda ikamugira ceo bakagira ba sipotingi direkita bakagira nyine abantu mu myanya yabo ariko abo banyamakuru bari muri aperi ntabwo wamenya ngo bakora izi nshingano ni ukuvuga ngo bagire inama umuyobozi wayo n'andi makipe na za Kiyovu hari abagize abanyamakuru bagira inama na za reyo nandi makipe ariko ni amakosa y'abayobozi b'amakipe igenda bashyiraho amakosa ntabwo mbereyiminga abanyamakuru ubwo rero no kuri aperi ntavuga niba ceya wayo bashaka kubaka ikipe ntiyuzuze inzego aperi igira ceo munuraninga ubuzima bwa buri munsi bwa aperi aperi igira sipotingi direkita igire sikawutingi igira abantu bicara muri sezo ukicara muri sezo ukashaka abakinyandi n'ahandi ariko ugiye kubabwira ngo abanyamakuru bakorana na aperi niba abanyamakuru bakorana na aperi si ikosa ry'abanyamakuru ni ikosa ry'uwo muyobozi niba ari uwa peri cyangwa uwa reyo cyangwa wa kiyovu wagiye gushaka umunyamakuru si ikosa ry'umunyamakuru siwe wijyana mu ikipe ahubwo umuyobozi watwaye umunyamakuru washatse umuntu urikarifiye muri ibyo wajya muri sawuzafurika wajya muri Tanzania ugashaka umusiyo ugashaka umuntu uzi umupira cyangwa n'ahantu mu rwanda hari abantu b'abahanga baza umupira kurusha umunyamakuru